Bakunzi ba Kigali Love Zone meze mute. Ok, muri kumwe na fiye wanyu Niki yanyanze yagiye nsinze yagiye. Rero bakunzi bacu topic tubazaniye ewanu ibintu byose byatari ese bibaho ko ku mugore n'umugabo bashakanye bibaho ko buri muntu wese hari igihe nyine hari igihe bibaho ko umuntu ashobora kuba azi abazi ikintu avuga ati ngewe umugabo wanjye ndamuha ibintu byose ndamuha mva ndamuha ikoma fresh ko mbishaka ariko umugabo wawe bikabaho ko yakwigira umuntu wadandi nyina akigira umuntu wa fake nyina akavuga ati akareka ntago bikunda ibi nibi ibi nibyindaya ibi ntago biku ntago bishoboka ibintu uri kunkoresha nibyindaya ibintu wabikuye he. Hari abantu bubaka nyine bubaka ingo batinyana nabo ubwabo bitinya sinzi ngengera ngo ni ukwitinya bibaho cyane ukumva umuntu nyine arakumva nyine nk'umuntu mwarashakanye ahise akubwira ngo ibintu uri kunkoresha nimba muri gukora igikorwa ukabura mubwiye uti baby mbabarira basi kugarama nabihaze mbabarira reka dukora k'inyuma ibi bintu nuburaya ibintu wabikuye he ese wa mugabo we cyangwa wa mugore we uri kutwumva uzi komeza gutyo uri kumva kuri kuba ku rugo uri kumva ko man ni ibintu bibabaje cyane nimba uzi ko wubatse urugo nge hari umugore nzi man ni ibintu bibabaje ubwenge yarambwiye uti nge ubwanjye fit nyine we afite ajya akunda kureba ibiganiro byacu areba mu posteri tubigisha ibintu byose yararebye nyine arangije arampamagara arambaza ati se fiye bimeze bite gutya na gutya ndamubwira ati se arambwira ati ngiye mu rugo iwanjye umugabo wanjye nimba ari igiki nimba bimeze bite simbizi ngiye warifata twaba turi ikintu cyonyine azi ni ukuvuga ngo ndagakaye nawe nubwo ngo wo kugarama nawe amva arigarambira gutyo gusa bisanzwe ntiyavuga ngo amaguru ndayashyira reka reka ubwo nyine niyo numva niyo maturo barya guhera niba banirirwa guhera mu gitondo kugera ninjoro niyo maturo barya yonyine niba avuga ngo ibi nibi umugore ari ibiganiro byacu barabyumva ariko nyine ari yaranyicaje arambwira uti se nzahera he nzabigenzane ndamubwira uti wowe ibyo bintu urimo bireke ese ushaka kuzaza uco inyuma umugabo wawe arambwira ati reka reka ngiye ni nayo mama kandi ngewe ntago reka nkubwize ukuri yambwira ati nta nubwo wagera imbere ye ngo umubwire ngo ibi n'ibi ngo bikore nanjye ubwo agenda mbimubwira turi mu gikorwa agahita amwira ngo ndindaye ndamubwira ati se ubu ngubu reka mbaye nkubwire wowe gahunda banza umuganirize umubwire uti bebi nshaka kuzadukora ibi nushaka umwereke n'amavideo ayarebe uri kumva ariko umugore yarambwiye uti na video na prono nazimweretse ibintu byose narabimweretse byaranze rero uwo mugabo mana yanjye ni man sinzi ukuntu twabigenze navuga ati soko bizagenda binavuga ati nyine ubwo wowe ugomba gutuza ukamugendesha pole pole ukumva uko bimeze bikagenda neza ngo ni ukuri kw'Imana reka nkubwire ngo uyu mugabo agiye kuzatuma muca inyuma tekereza nk'umugore umeze gutyo ufite umugabo umeze gutyo reka mubwire wa mugabo we nimba uzi uko uteye gutyo nimba umugore wawe akubwira ngo dukore iki ukigira umuntu wadanje ukavuga ati ni ibishitani reka nkubwire ibyo bishitani azajya kubikorera undi musore cyangwa azajya kubikorera undi mugabo w'ahandi kandi ubwo nabimukorera uzamenye ko utazongera kuvuga ngo ni uwawe uzahita umwibagirwa uwo mugore yabimbwiye ni uko agifite agatekerezo ko kubaka urugo ari kuvuga ati ngiye mfite ngiye nafashe umwanzuro nshaka kubaka ese nzabigenzane umugabo abapronda yamwereka ibintu byose nkamubwira ati dukora iki yarabyanze ngo ni ibishitani ngo ni ibiki yamubwira uti yafata nimero ye ngo agiye kuyonka yo ngiki akahita avuga ati reka ndakwiyamye wa mugore we ndakwiyamye akanamucira akanamutuka ngo twakigwa ryiwe biki n'ibiki ngo ayibaze tekereza ni ibintu bibabaje cyane
ku bakunzi bacu nimba hari n'umugabo umeze gutya hari umugabo ufite umugore umeze gutyo rwose ibyo bintu nago bikuye ku bantu bubatse nimba warubatse uri umugore ufite umugabo cyangwa uri umugabo ufite umugore ugomba kwicara hamwe ukavuga ati ibi nibi nge ngomba kubyumvikanaho n'umugabo wanje cyangwa byumvikanaho n'umugore wanje mwicara namubwira icyo ikintu kindyohera namubwira ati baby nimba ari ibi ngibi kora ibi nimba uyobye nyine mu gikorwa ngo uhite ho yakora iki niki aha ni wowe ubugomba wa mugore ni wowe ubugomba kuvuga ati ngiyewe ni igomba kumenya ibyanjye ni kandi nkamenya ko ari njye uri kuryoherwa ngomba kuvuga ati umugabo wanjye ngomba kumushyira hana bikagenda neza bakunzi bacu rero ewan nimba uri umugore uzi neza ko ufite umugabo uteye gutyo twebwe turi hano kugira ngo tubagire inama we nimba yanze kukumva twebwe duhamagare kuri phone uduhamagare tukugira inama uwo mugabo wagigiye akigiranuza twebwe turamugira inama tumuganirize fresh bigende neza kandi bakunzi bacu n'ukuri kw'Imana turi hano kugira ngo tubagire inama kandi turabakunda cyane n'ukuri na birababaje cyane kumva umusore yashatse umugore umugore yarasanzwe akora ibintu byose umusore yajya gukora ibintu ukumva nyine ningagahinja kari kukugira igita ukajunja mu gaceceka ukumva ni nk'akantu utamenya ukumva kubera iki wowe uba waraciye muri ibyo ngibyo kugira ngo wigishe uwo ngo muhuye wowe mubwira uti kora ibi abimenyerega n'umuntu mwa muzabantu ubuziraherezo ntagaruka kuvuga ngo ngiye ngo ndigira nuza ngo nigire umurungu muki hano wowe waje gushaka urikumva uburi mu rugo rwawe ubugomba kubwira umugabo wawe cyangwa ukabwira umugore wawe ukamubwira uti baby ibi nibi tubikore n'ukuri kw'Imana ibyo bintu urugo rwawe ruzanagenda neza cyane n'umwirekuraho bakunzi wacu rero ewan ni ibintu bibabaje cyane cyane kumva ko wa mugore we babarumbwire ngo ushaka k'inyuma ugapfusha umugabo wawe nagashoboye kugagukorera ariko nyine uragashaka wapfushije wigize umuntu wa danje wagize ute babarumbwire uzajya kumuca inyuma kandi ntabwo bikwiye nk'umuntu wubatse urugo wowe wubatse urugo ufata umwanzuro wo kuvuga ngo ngewe gahunda yanjye ni uko bakora urugo mwicara mu rugo rwanjye ariko se nimba ukeneye icyo wamubwiye gerageza umubwire cyangwa nawe utangire umubwire uti cyangwa nawe ubyikorere hari abagore bumva ko nyine kurongorwa k'umugabo ari ukugarama umugabo akaba ari gukora igikorwa hoya wowe nawe mukorera akazi urikumva nawe ubyikorere erigane ibyo ko kumva ko nyine umugabo ari ugomba gukora ibyo bintu byose natwe ubwo bushobozi turabufite twabyikorera uhari twabyikorera cyane rwose ni ibintu biri aho ngaho bisanzwe baratandukana cyane bibaho nk'umugore uba waramenyereye guhura n'abagabo benshi agahura n'uwo mugabo bashakanye atabikora neza nawe n'uwo mugore yamubwira ibintu nk'ibyo ngibyo akamubwira ati nkorera ibi niba akamubwira ati wa mugore uri indaya ni ukuri kw'Imana uwo mugore ntabwo azishimira ubwo buzima kumva ko umugabo yirirwa amubwira ngo urinda yangura ibiki ngo nimba nkubwiye iki ngo ibiki n'ibiki ngo urinda hari igihe umugore kwiyakira bizanga avuga ati ibi ntabwo nabivamo akigendera kwihangana kw'abantu biratandukanye cyane hari umuntu wihangana hari n'utihangana abagore batinyuka kubibwira abagabo ko bamaze igihe kinini bataryoherezwa hari ababikora hari n'abitinya ngiye hari abo nzi babikora bakabibabwira ariko nyine hakaba hari n'abagabo bababera nyine bababera ikigusha bakababwira wowe uri indaya ibiki n'ibiki hari n'ababa babizi bakabitinya
haraba babizi bagatinya kubivuga ibintu nk'ibyo ngibyo ewana kandi wa mugore nimba uzi ikintu kikuryohereza uri kumwe n'umugabo wawe atakize kimubwire yego urugo ruzagenda rumera neza ari nabatsimbarara ku muco nyamake amarigi aribwa akifata kiziba kinde buyuta ariko ntabibwira umugabo ari gupfa rera ari kwica akajya kubishaka hanze ari kwiyica ese wa mugore we nimba uzi ko uwumva ushaka ko umugabo wakurongora cyangwa wenda ushaka umuntu ukakurongora ni gute uri kwihagararaho urumva imyaka yawe yose uzayimara wihagararaho mpaka wabwiye umugabo ubundi aba yarakubonye ukuze ugomba kumubwira na abantu bose hari igihe mwarahuye wenda hari igihe mwarahuye utari n'isugi warahuye n'abagabo benshi ni gute uri kwihagararaho ushobora kwicaza umugabo ukamubwira uti ibi nibi ndabishaka byagenze gute uri kwihagararaho wigira umuntu wa danje n'indi ukwiye kubimenya hagati y'umugabo n'umugore kumenya gukora imibonano mpuzabitsina hari abantu twese tugomba kubimenya kuko yaba umugore agomba kwigisha umugabo yaba umugabo agomba kwigisha umugore rero nabo twavuga ngo umugabo ni ugomba kubimenya hari n'igihe umugabo aba atabizi umugore abizi bikabaho kwigishanya kwigishanya nibyo bya mbere ibyiza byo kuba abantu bombi babizi bafashanya ewana ibyo ngibyo rero mana yanjye ni utamu wallahi reka mvugize ukuri bakuzi bacu ewana nimba umugabo wawe abizi mwirekurana mukavugana bikamvuka mubwira uti gutya na gutya sheri wabikoze gutya ni fresh ongera ubikore gutya urugo mana mwabakunzi bacu mwe nimba muri no kutwumva nimba mana yanjye sinzi ukuntu nabivuga n'ukuri ku Imana ni byiza cyane umuntu ufite gahunda yo kubaka imva yisanzure ku mugore we cyangwa yisanzure ku mugabo we baganire cyangwa nimba wumva witinye wowe twegere tugukangure mu bwongo rwose ni sawa uganire n'umugabo wawe cyangwa uganire n'umugore wawe ni byiza cyane kandi byubaka urugo rugakomera cyane inama nagira nk'abagabo hari abagabo nyine bya bimwe nayihoze ngaruka hari abagabo baba bifunze bigize abantu badanje bakumva ko nyine umugore nimba babwiye ibintu bakumva ko nyine ari uburaya ari iki wa mugabo we wakurikiye ibiganiro byacu ugakurikira man reka mbabwize ukuri n'ukurikira ibiganiro byacu ukabigenderaho nk'umugabo wubatse urugo n'ukuri ku Imana urugo rwawe ruzakomera kuko twaye turi hano kugira ngo tubagire inama kurikira inama zacu wumve ko nyine umugore wawe ibyo akubwiye umukorere urabimukorere kuko nyine arabishaka kandi muri kuzuzanya n'urugo muri kuzuzanya muri kubaka urugo ikindi nagira inama abagore hari abagore cyane cyane hari abagore babarokore nibo bajya bababwira ibintu nk'ibyo bagabo babo hari umugabo wari imenyereye kurongora abakobwa ibintu byose abizi yamubwira uti kora iki imaka inyuma bibi nsisanye ngo igitsina akigira umuntu wadane ngibyo ngo ntabwo nabikora ngo n'Imana yamana ese wa mugore uba wumva Imana yaguhara washakanye n'umugabo wawe wowe umugabo wawe mwirekureho umva wige kuba inda y'umugabo wawe n'icyo utazi umubaza uti sheri gutya na gutya nshaka kumenya ibi n'ibi bimfashe mu ngeni yo nama nagira abagore mwirekure nyisanzure bakunze bacu rero turabakunda cyane ciao ciao Sura tari kubareba Ngo kubera runo ruta. Ahubwo blaskar tu adatwe papa. Oya, n'ukuri ku Imana dukureba.